Muraho neza ndabasuje. Ibintu Rubavu byakomeye, abakongomani basaze basizoye, abakire bapakiye amamodoka y'amashiringi barimo guhunga berekeza mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, abandi bagahunga bari kwerekeza mu gihugu cya Uganda kubera intambara irimo kuhabera yakajije umurego. Gusa ibyo ntabwo ari byo turi kurebaho, cyangwa se ntabwo ari cyo turimo kurebaho muri aka kanya. Ikintu cya mbere turi kureba muri iki kiganiro, abantu benshi barimo kwibazaho, ibitangazamakuru byumiwe, ibindi byavuze, ibindi birandika bita abaturage ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bafite amafaranga menshi cyane. Nk'uko no muri taburo urabona imodoka nyinshi cyane zipakiye amafaranga menshi zerekeza mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, by'umwihariko ku mupaka wa Rubavu. Izindi zikomeza Uganda. Aba ni abakire bari guhungisha amafaranga bari batunze mu gihugu cya Uganda bayajyana mu bindi bihugu iby'abaturanyi bitanimo intambara nk'iri muri Kongo. Gusa izi modoka zaje guhagarikwa ku mupaka wa Rubavu, ndetse n'abaturage baba bari guhungira ku mamoto bahetse amafaranga menshi cyane. Bahamaze igihe cy'amasaha arenga 6 barimo kwisobanura, bavuga impamvu bari guhungisha amafaranga bajyana mu bindi bihugu. Ibyo ni ibintu abakongomani barimo gutsimbaraho cyane, bavuga ko nta mutekano bizewe mu gihugu cyabo, ku buryo bashobora kubicisha amafaranga cyangwa se bashobora kugumisha amafaranga mu gihugu cyabo cya Kongo. Muri kiganiro tugiye kurebera impamvu, cyangwa tugiye kurebera hamwe impamvu abakongomani bari guhungisha amafaranga bajana mu kindi gihugu. Ese ni ukubera iki? Kuki abakongomani barimo gufata amafaranga bakayakura mu mabanki bakayapakira amamodoka bakayajyana mu bindi bihugu by'abaturanyi? Niyo mpamvu iri kubitera? Ese ni ukubera iki barimo kutizera igihugu cyabo bagafata imitungo yabo bakayijyana mu bindi bihugu? Imbahaye ikaze. Ubu abakongomani benshi bakomeye mu gihugu cya Kongo bafashe imodoka bazipakira amafaranga bajya mu bindi bihugu iby'abaturanyi, cyane cyane bari kwinjira mu gihugu cy'u Rwanda, by'umwihariko banyuze ku mupaka wa Rubavu bagakomeza Uganda. Nibo bari guhungira cyane. Ubu ngubu banki za Uganda abakongomani nibo bari kuzibitsa cyane, cyangwa se bari kubitsamo cyane, kubera ko nibo bari kuzanamo amafaranga menshi cyane, bari kuyabikisha mu mabanki, ndetse bamwe bakiturira Uganda bagahita bagumayo bagakuraho business zigiye zitandukanye, ngo kubera ko muri Kongo hari umutekano mukeya cyane. Ibyo byose abakongomani babyitegereje basanga M23 ikomeje kurwana yegera imbere nta gusubira inyuma. Nyuma y'uko bamaje kurasa umujenerali wa FARDC, cyangwa se umujenerali w'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, M23 ikabitangaza. Igisirikare cya Kongo cyahise gisaza ibintu, cyasizoye, cyavuze ko ibintu bitaraza gukunda, ngo mu gihe M23 idasubiye inyuma, ngo nabo ibintu ntabwo biraza koroha. Mw'abantu mwe, abakongomani bakimara kumva ayo magambo bumvise ko ibintu bikaze, benshi batangiye guhunga. Gusa hano habanje abakire gusa, nibo bapakiye amamodoka y'amafaranga batangira kuyahungisha mu bindi bihugu by'abaturanyi. Dore ko ngo amabanki yo muri Kongo yasigayemo ubusa, kuko amafaranga yose bayakuyemo bayamaramo bayajyana mu bindi bihugu. Gusa iki kintu leta ya Kongo nta kintu irabitangazaho, cyuko abakongomani batangiye guhunga, by'umwihariko bahungisha amafaranga imitungo y'abajana mu bindi bihugu, nta kintu irabivugaho. Izi modoka zigera ku mupaka wa Rubavu zari nyinshi cyane, zitonze umurongo
ubona ko zipakiye cyane zahejeje, gusa bahise bazifata barazihagarika, batanga ibyisobanuro birambuye y'ahantu amafaranga bayajyanye. Mu masaha nk'atanu abashoferi bababajije impamvu, bahavuze ko berekeje mu gihugu cya Uganda. Mu masaha nk'atanu baje kubarekura bakomeza urugendo rwabo berekeza mu gihugu cya Uganda. Niho bari guhungishiriza aya mafaranga bakifashisha umupaka wa Rubavu. Ndagushimira twanye muri iki kiganiro. Njye mwari kumwe na Le Pacifique. Kanda kuri buto subscribe niba utarayikanda, kugira ngo amakuru mashya nk'aya ngaya abacicikana ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye ujye uyabonera igihe. Ndabashimiye, mukomeze kugira ibihe byiza, Imana ibarinde. Ciao ciao.